hari cyo namenye uziko uyu mwiherero buriya ngo ni score yawe organize ni ibintu byose watanzweho ni score namenye imbere ko score izabyishura ariko ntabwo nezi score yo biteguye ni score biteguye bano yateguye okay uyu uyu mwiherero eh kimwe mu byo namenye rero nuko score Rayon Sport yo yari isuzumye nka Rayon Sport bareba icyo bazize barabibona balaganira n'abanyamuryango aribo bayoboza ama fan clubs bareba uburyo bakwiyubaka kugira ngo bazagire ikipe ikomeye umwaka utaha ndetse batware n'ibikombe baravuga bati tugomba kureka irita abakinyi bakomeye bizashoboka se mu byo nenga Jean Fidel abantu tazana nibishya akavuga ati Kazungu aravugira Jean Fidel sindi umuvugizi we sindiki hari byo nteme ari byiza yakoze nabyo dusubira inyuma hari byo dushima tuvuga nabayoboye Rayon Sport kuba ka Rayon Sport bagahembera igihe turabishima ariko ubwo ngezeho itimana ageze mu byo bamubajije kugura abakinnyi bakomeye baragurwa mu buryo buhe ibyo nabyo babivuzeho bavuga ko Rayon Sport igura abakinnyi mu buryo bumwe hari icyo nanumvise ngo baganira ngo ni bande bantu bakwiye kujya muri komite yo kugura abakinnyi muri iyo nama kandi muri iyo nama nabo ngo rero ntabifite ngo hari abahari barimo ba Batista ariko ngo hari n'umufana umuyobozi wa fan club ngo yabwiye Jean Fidel ati wazashyize gacinya muri iyo komite ko ari umujanje ngo washyize gacinya muri komite yawe ariko se gacinya wabaye perezida akagufasha mu birebana no kurekirita abakinnyi ati ko aba azi ibintu birebana na rekirituma abizi ni impano Jean Fidel avuga ati nzabitekerezaho rwose ako yabakoze feri mubayoboye Rayon Sport ni wa mbere uzi ati nzabitekerezaho uza abakinnyi ariko sinemera ko gacinya wabaye perezida wa Rayon ariko uyu munsi ahubwo urumva yabyemera nicyo kibazo ahubwo wowe ntibishoboka niba Jean Fidel byamunaniye ahubwo wabivuga neza uvuze uti gacinya naza gusimbura ikindi kintu nka score ngo yari yoruganije n'uyu mwiherero inakorana na Rayon Sport ngo yabwiye Rayon iravuga ngo Rayon Sport na score ntabwo byarenze urwego rwa partenariat byarenze urwego rw'imikoranire ubu tumeze nk'abantu babaye mariye bati nimutuze ni nk'umuryango nimutuze twebwe nta kintu tuburiminga Rayon Sport kubireba na branding branding ni ijana ku ijana ariko score ngo ikintu yabwiye Rayon Sport iravuga ati nubwo bwose mutu branding ijana ku ijana ariko produits zacu ibinyobwa byacu ku isoko ari nacyo tuba tugamije cyane cyane ari naho hava n'amafaranga tubafashije ati ntabwo uburyo zikonsumwa twebwe nyine bitunyuze ati ni ugushyira imbaraga no mu buryo ibinyobwa byacu byajya bikonsoma ku isoko buriya score ngo ni abantu bizera Jean Fidel ku buryo ngo no muri kondisiyo bagenda bashyiramo kugira ngo bakomeze bakorane na Rayon Sport banayongerera amafaranga ngo bavuga ko Jean Fidel babikeneye ko ari uzakomeza kuyiyobora niwe bemera impamvu ngo ari we bemera nk'urugero rwiza ngo iyaje we ngo ibintu aganira n'umuyobozi wa score bo ni abantu baganira gutya face to face ibintu aba abapresenta ibintu ababwira ngo birabemeza kandi ngo bakamureba bakavuga bati uyu muntu aya mafaranga ari gusaba no kongera ni mu nyungu za equipe ya Rayon Sport ntabwo afite gahunda yo kuvuga ngo arafata ngo injawuro ngo afate ngo amafaranga ngo ajye kuyakoresha gahunda ze kuko wamubona n'ukuntu ameze dushimira gacinya muri sezo ebyiri uyu muntu muri sezo ebyiri yayobereyo gacinya yatwaye ibikombe bibiri cy'amahoro n'icya shampiyona ariko hari parapara we na score mu byo namunenga kudahuza n'umufatanyabikorwa kandi n'abandi hagiye habarwa abarwaserera bakanashinja gashinya yuko agurishaga abakinnyi akabagurisha nk'abe ku giti cye nk'atari aba Rayon Sport ariko Jean Fidel ku bikintu nk'icyo cy'ubu nyangamugayo tukivuge uyu munsi we na score ameze nka Arsenal yubaka stade ko wenga yabaye ingwate ko byamenyekanye nyuma kuko ngo banki yavuze iti nibyo turaba inguzanyo yo kubaka stade ariko tunasinyane yuko wenga ntazajya Arsenal ni shaka ibya 10 professor niwe twemera nimutangira guhindura abatoza kipi za humba igiye mu bibazo murandwa kwishyura ideni ariko twemera uzishyura ideni rya stade ni wenga barabyemeza score rero ngo yiteguye ko niyo score nayo ubu niwo mujyo nuno yavuga ngo niyo yasaba ko amafaranga yongerwa kuko ngo ari na gahunda yo kuba bakongera amafaranga cyo turi tayari turi tayari kubera ko iyaje akabitubwira twitubona ari kubikora mu nyungu za Rayon Sport size ikindi kintu ariko ibyo yakora nuko ngo score yabwiye Rayon Sport ko ngo bongo nibatuze
score ngo izaba amafaranga yo kurekrita buriya buriya ngo muri sezishize yari kushaka kuyabaha abandi bavuye ku isoko niba police giye 18 igiye kujya ku isoko ihere ku banyarwanda beza ibone kujya ku isoko muza mahanga ikindi buriya ngo amafaranga score buri hari Rayon Sports aba yanditse kuko score ubusanzwe hari Rayon Sports miliyoni 20 200 muri sezo 200 muri sezo babara amezi 10 ubugozi yongeraho 20 120 ubu ngo izaya ngo haziyongereze izindi 20 kuko ngo muri iyi myaka isigaye 3 bazaje buri mwaka bazagenda bagenda bongera 20 niko kontra imeze niko kontra yandi ariko wabonye ko Rayon Sports amafaranga score yasuye yose yagiye muri Rayon yose ni ngendo kujya Libya niki ari hafi miliyoni 600 yego nkara amafaranga yo kujya muri Libya score yabahaye atari muri kontra burangwa amafaranga menshi score itanga atari mu masezerano ari n'ibyayangana GSM kuko GSM itarafata yanga Burundi 100% bagezeho batanga amafaranga atanditse cyane niko bigenda rero ngo ababwiye yuko igomba kubaha amafaranga yo kurekrita afatika rwose ngo barabwiye bafite tumashaka kubaka niba score yarasoye 600 sezishize ndatekereza ko ubu ashobora kuba nka 800 muri sezo yose niba score yatanze hafi 600 ndatekereza ko iyi sezo bagomba gutanga menshi kurusha ku buryo ashobora kugera muri 800 ikindi kintu numvise cyaba na cyiza kuri Rayon Sports nuko ngo mu byo baganiriye mu mwiherero ngo barashaka ko akarere ka Nyanza kaba umufatanyabikorwa wa Rayon Sports utanga amafaranga bitari kuri event gusa kuko buri ngo akarere ka Nyanza ka Rayon Sports amafaranga bitewe na event wenda bira by'umuganda bagiye Nyanza twataramye bira na akarere ka Nyanza kabi covering katanga amafaranga bigenda ariko noneho barashaka ngo akarere ka Nyanza amafaranga numvise barashaka ko kazajya gatanga miliyoni 180 kuko kuri sezo miliyoni 180 kuri sezo ayo mafaranga akaba azwi urumva amafaranga hari score kabitanga 180 score kabitanga nka payroll ya Rayon Sports ya bikava score nibisezo batari biteguye neza barageze muri 600 noneho iyo biteguye bavuga tugiye gushyiramo imbaraga zacu ntabwo azajya hasi ya 800 muri sezo yose amafaranga bagiye batanga natanditse niki kubera ko ayo mafaranga Nyanza yatanga 180 n'undi ni muri arenje buri karere kagena ekipe runaka afite munongereho batarimo n'ingendo zo bavuga sohotse ariko nabwiye umuntu ibyo Rayon Sports ikora byose ikeneye n'umutoza ukomeye natanze urugero rwa Robertinho uyu munsi ufite Robertinho na Rayo de byonyine wabona amafaranga menshi kuko ni umutoza watwaye shampiyona 2019 ni umutoza uzwi ufite izina kandi udaheza utarenze $500 by'amadolari ubwo ngo ibintu byose wubakira no ku mutoza tumaze kuvuga Pepe site yuko byara itabonye umutoza ukomeye nashaka guhende ariko umenye ngo ufite umutoza wizewe waguye icyo gikombe cya shampiyona ibyo tuvuga byose niba kuri uyu mufaransa ni zero dore ikintu gikomeye kubakira ku musenyi cyangwa se ikintu gikomeye kuri Rayon Sports na score ni iki ngiki ni ukuvuga ngo score irabizi neza ko niba ikipe ikomeye bizayigiraho effet ziri positive izindi ngingo zizaganiraho mu mwiherero izindi ku ruhande rwa ekipe ya Rayon Sports nongera kuzo wabagarutseho muri komisiyo ya recrutement ya Rayon Sports ni Kayiranga Batista na Migambe Gerard nibo bazakoramo bakaba bakongerwamo n'undi muntu ariko Kayiranga Batista amaze guselekisiyona abana 20 batangiye imyitozo uyu munsi barimo barashakamo abana batarenze 3 nkuko Faustin Usengimana yazamutse nkuko bafashe ba sefu babavana mu isonga nabande erema bakinemo ema nk'eshatu z'abana b'abanyarwanda batanu batatu baba barimo beza batiselekisiyonya beza mu deuxième division bose hanyuma score bategereje ko ibabwira ngo naya mafaranga tuzabaha hanyuma ubundi Rayon Sports igahita itangira icyo bita rokiritema igatangira rokiritema havuzwemo ibintu byinshi cyane kuko byageze n'ahantu abayobozi b'amafan club babwira perezida wa Rayon Sports baramubwira ngo turanenga uyu n'uyu ntitumushaka perezida arababwira ati ariko nanjye ntabwo nigeze mbanga ko bamugaragaje nk'ikibazo cyo kutagira ubuyobozi bwuzuye arababwira ati umuntu bita Kayisire yagiye muri minisiteri agenda agiye namenye ngo baramurashe namenye baramurashe cyane harimo kese iwe marezuma ntiyari ahari ntabwo ari ahari namenye ntawe uhari ntabwo ari mu Rwanda turabigarukaho noneho baravuga bati perezida komite yawe ntiyari yuzuye aravuga ati Roger yagiye muri Amerika ntabwo akiboneka Kayisire nawe nuko so niyo mpamvu byabaye ibindi ariko icyo nabahamiriza cyo nuko
umwaka utaha turaba dufite indi komiteye. We ntiyanatinye no kubabwira Fideli. Yari nababwiye ngo hari uburyo numva hano hanze bavuga ngo hari abandi ngo bashoboye ngo kuturusha. Ejo bundi hari amatora. Niba mubona ibyo twakoze bidafite nta kamaro. Muzatora abo ngabo muri kuvuga. Aho bari kuvuga. Bahavuye abantu bose bemeje ko Fideli agomba kuguma ku buyobozi bwa Rayon Sports nta gihindutse bari bahari. Cyane kubera iki? Stimana yabigarutse buriya Skoro yanahaye Fideli igikombe. Skoro yamuhaye igikombe. Kazu baramwemera. Bamuhaye igikombe. Ariko mbonye imibare, reka nze nyikubwire imibare y'amafaranga Skoro itanga muri Rayon. Kontra ni miliyoni 200,000 ku mwaka. Noneho hakaba miliyoni 40 ku ruhande z'ibikoresho. Urumura nyumva neza miliyoni 40 zigenda kubikoresha yishyura kwesa ibyo nabyo biri mu masezerano ariko mu mafaranga yawe na Skoro sibyo biri mu masezerano rekrutoma mu bagabo Rayon Sports Skoro yihaye miliyoni 96 ntago ziri muri kontra muri rekrutoma aho ni mu bagabo mu bagore yabahaye miliyoni 22 ntago ziri muri kontra yabahaye miliyoni 47 ziki z'urugendo rw'abajyanye Bengazi Skoro yabaheho ntabwo biri mu masezerano yabahaye uduhimbaza musiki za prime ubwo niza abagore n'abagabo yabahaye prime zingana na miliyoni 72 ntabwo ziri muri contract hari ibindi bikorwa ama awards ama events yo kuri match amafaranga yo kwamamaza za branding ibintu byose bijyanye na marketing kuri Rayon Sports na Skoro batanze miliyoni 119 nazo zitari mu masezerano ni ukuvuga ngo muri rusange amafaranga unteranyirize atari mu masezerano batanze amafaranga yose hamwe inkunga ni nk'inkunga ni zingizi 119 oya ni nyinshi zingizi ziri ku ruhande 119 gushyiraho 72 ni zingahe ijana mirongo cyenda n'imwe urumva ijana mirongo cyenda n'imwe gushyiraho 47 230,000 gushyiraho 22 260,000 gushyiraho 93,356 amafaranga y'inkunga atari mu masezerano uyu mwaka rero bakwiriye gutanga 500,000 atari mu masezerano cyane so rwose amugo byose hamwe ni miliyoni 500,000 Rayon Sports ikomeye biteguye no kuyongera rero so urumva nibyo nagira mvuga ni baje kuganira babwira ko komite nta kibazo Skoro muhi igikombe Skoro navuga ko rwose ari umwe mu bagabo w'indashyikirwa bakoranye nawe neza so baganira byinshi cyane kuko yageze nana arabwira ati ibyo mwifuza byose nibyo turi bushyire mu bikorwa kuko ni mwebwe banyiririyo nk'iyo komisiyo ya Rokritema yatowe n'abanyamuryango bariyo bari mu fan club nibo bitoreye baravuga bati twe dukeneye Kayiranga twe dukeneye Migambi n'undi muntu aba bantu baza umupira badufasha kurusha ukundi wese yabijyamo nibwo hahagurutse umufana ngo ugira uburakari sinzi uwo ari we ntibambwiye izina ngo aravuga ati ngiye mfitanye ikibazo n'umuntu bita namenye Patrick aravuga ati rwose nzi kese y'umuntu bita namenye na Ujera bati ku buryo ari amafaranga umuntu bita Ujera yaguzwe ntabwo ariyo njye mfite indi mibare Ujera yampaye bati screenshot ndazifite ngise bavuga n'undi mukinnyi byerekanye n'ibintu byinshi cyane banga kubigira iremereza ariko icyo namenye ko abafana nyine donc abantu benshi hariya ntibari bishimiye umuntu bita namenye cyane ko atarana nanjye narabyumvise nanze kugira ibyo mvuga ndabijimije niba ari mu njawu bitavuga ngo ni ngewe hari umufana ahagurutse rwose ngo ibimenyetso bishyira hasi aravuga ati dore ngibi Ujera niba ari yatsa 12,000 birangira biguye muri 20,000 Ujera atanga amakuru bitunga ibintu nk'ibyo ngo Patrick adondotsero nta gishya cyabagiye biba bire byonke byavugiwaho ni ibyo twabwiye n'abantu bari baraho ngaho turumva rero gusa imboga bashyize ibintu byose ku mucyo barambitse hasi basasa inzobe ikintu yita Imana mbona cy'imbogamizi kuri Rayon Sports gutwara igikombe cya mbere imbogamizi ya mbere ni ya PRFC Colonel Richard wakoze ibintu byananiye abajenerali sezo ya mbere atwaye shampiyona adatsinzwe birashoboka ko nawe ameze nka pepi y'umubaza uti iyi shampiyona imeze itari kugura tiroroshye uti guti ariko wenda ko peri yari itwaye ibindi sina mpinzani yari uti nta mpinzani mfite iyi shampiyona iroroshye wenda abantu bakavuga ati
niba abaye perezida wa peri bwa mbere abajenerali bamubanjirije batwaye ibikombe byinshi ntawe watwaye igikombe adatsinzwe burana kantu kanditswe season ni full n'igihe azaba atakiriho mikino 30 uyu munsi tubwa kwa perezida Zamareke ibitego bine niki si mama nase ntabwo kiri kwisi abazima ariko turabyibuka yari perezida wa peri tuvuga ibyo Jean Marie yakoze atakiriho akwa mugande bigane turabyibuka ntitubigendera ngo kuno kwa peri ngo yatwaye ibikombe byinshi ngo itwaye bitanu ikurikiranya ariko record yo gutwara hari zahabu ikombe adatsinzwe hari cyo gikombe ya 30 ase no bayi igikombe cyaza hamu nyina ngo idatsinzwe invincible isezerero umutoza biranavuga yuko ngo wa Rayon Sport ngo ashobora kwaguma nawe ibazo warushwe 11 ashobora kwaguma kandi ikipe igiye kwibaka no no kuje 11 yaramwirukanye kukivuga iti igikombe nagitwaye kubera imbaraga za komite icyo kintu cy'amasudi na gacinya 2017 komite iravuga iti imbaraga nakoresheje ndazizi abakinyi nibaryamaga rishyara yabwiraga ati nta masezerano mufitanye n'umutoza mufitanye na APR gutsindwa nta kintu tuvugana bari bafite igitutu kidasanzwe cyari none bagiye kuzana wa undi uvuga ngo Rayon Sport na uko narebye ukuntu ikina ikomeye aha yoroshya ibyo uramufaransa ntacyo ariko kugwira nabonye Kiyovu ukuntu ikina mbona ikomeye aha yoroshya none APR igiye kuzana umutoza ukomeye kurusha wari uhari inongeremo abakinnyi ibyanga bikunda bakomeye kurusha abari bahari nizo mwagamizi mbona kuri retard gutwara igikombe cya shampiyona bizaterwa n'abakinnyi yaguze n'umutoza azaba afite ariko niba ari uyu uhari wenda akagira n'ibyaga urumva mu majwi avuga ati baganijuru uwabongera amanota ashobora kuba 20 kuri APR si ukugitwara gusa gushyiramo n'intera nini cyane kuko urebye APR ishobora kumena nka Mamelodi muri Afurika y'Epfo yamaze kwitandukanya na za Orlando Pirates na za Kaizer Chiefs niyo mpamvu Retard afite umukoro ukomeye wo guhangana n'ikipe niyo ngiyo ifite umuntu uri tayari ukora akantu ku kandi kugira ngo ashobore gutwara igikombe cya shampiyona Sunibyo nibyo nibyo byavugiye mu mwiherero wa Rio ubwo ibindi no gutegereza tukareba uburyo ikipe iribuze kwa kitenga ku isoko ari nacyo cyane cyane abafana bahanze amaso kureba ngo Rio Sport irakora nde Batiste uratoranya abana nibyo Batiste yakwereka umukinnyi wo mu Rwanda nibyo mwiza tugiye hanze y'igihugu antana none ndiba tugiye gufata indege none niyo byerekeza uko yango umunsi genda ikaroba pakome ikaroba nicyo Rayon Sport bisabwa uzaroba nde niba ari umukinnyi uvuye muri Zambia agomba kuba ari umuhanga ubundi rero nayo mpano Rayon Sport ifite kera kuzana abakinnyi b'abanyamahanga n'abahanga batari bazwi iki cyane ariko bafite impano idasanzwe uburyo Jean Marie Ntagwabira yaje ati bakimuha gutoza Real ya Rumwana uri Burundi umukinnyi ukomeye cyane Burundi Amis Cedric hari uzumva kugira ngo yazanywe na Migambi none se niba wamubonye Migambi yaraza abakinnyi Burundi Jamara amaze guhagarikwa hano imyaka niba itatu adatoza yagiye kubi Burundi aravuga ati hari umukinnyi ukomeye cyane Burundi w'umuhanga amuzana muri Rayon ubundi Rayon nuko yaguraga abakinnyi kuba izi umukinnyi ukomeye nicyo kintu Rayon Sport isabwa Jean Fidel ibindi byose yarabikoze ariko ibyo wakora Jean Fidel udafite igikombe cya shampiyona mu myaka ine umaze ugiye gufata uwa gatanu birahinduka kabe kaba zero Rayon Sport irasabwa umukoro ukomeye kubona umutoza ukomeye no kumwe n'abakinnyi bakomeye ariko niba ari aba basanzwe abenshi muri bo kubongera amasezerano bamwe bagakomeza kubanzamo kuri APR rwose bizaba hazaba hari itandukaniro hanyuma nyuma yaho ngaho Rayon Sport yanafashe umwanya ihemba abakinnyi bahize abandi mu mwaka w'imikino 2023-2024 Kevin Muhire ahembwa nk'umukinnyi wa sezo arabikwiye urabikwiye kinye returu gusa ahubwo gye nena kugira neza ariko bura yaje muri are harya yaje muri ari gusa nkirangira kuki nibeshaga ku sibyo wanta eh kuko yarafite rizire yego yaje mu kanuko kanyisobye yarafite rizire ta umwanya rose yakina yanatangiye bitari neza ariko aza kugenda azamuka boroboro birangiye tubona ariwe mukinyi uri ki muri niwe mukinyi Rayon Sport ifite wenyine abandi bose shatsi yabirukana kiranga abantu barabona kuma ikagura abashye kuma foto kugira ngo byumve neza abandi bose bari kugagura umwe basigaye
Pascal ahembwa nk'umukinnyi w'umukiri muto young player of the season. Charles Ball ahembwa nk'umukinnyi watsinze ibitego byinshi kurusha abandi. Ari Bugande igitego cye igihembo cye cyafashwe na mujyanama Fidel manager. Hanyuma Arsene yagiye Bugande. Oya ni Charles Ball. Charles Ball. Hanyuma rero Arsene Tuyisenge nawe ahembwa nk'umukinnyi w'ukwezi kwa kane. Tuguma.